Reka nongere mbasuhuze inshuti mudukurikirana buri munsi mu biganiro byacu by'ivugabutumwa butegurwa na Back to the Bible hano muri Hollande. Reka twongere tubishimire kandi tubabwire ngo mukomerere mu mwami. Ndifuza ko dukorana ikiganiro muri kano kanya. Narababwiye yuko sinshobora gukora ikiganiro ntafite icyo umwuka w'Imana aba yambariye ngo ampishurire kugira ngo mbashe kukibagezaho, kuko tubagejejeho ibitekerezo byacu gusa ntacyo byabamarira, ariko iyo ari hishurirwa rivuye ku mwuka w'Imana nuko riba riherekejwe n'imbaraga z'umwuka wera, kandi ubwo butumwa buba bufite abo bwagenewe, abari bubwumve bukabafasha, ku bafite inyota n'inzara byo gukiranuka, bafite inyota n'inzara byo kumenya umwami, kandi no kuri ba bandi bafite umutwaro igihe kinini bavuga bati Kristo twiyereke, Kristo twihishurire. Nta yindi nzira rero Imana ikoresha mu kutwihishurira uretse kutwihishurira mu magambo yayo. Niyo mpamvu hari aho Imana yishimiye guha ubwiru bwayo kugira ngo ubwo bwiru babugeze ku bandi, hanyuma umwuka w'Imana yemeza imitima y'abafite inyota n'inzara kwakira ubwo buntu. Muribuka rero ko tumaze iminsi tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Hari audio derutse kubagezaho ivuga ku bijyananye n'uko Yesu atajya avangirwa cyangwa se atavangwa. Si umuntu nk'abandi ushobora kumuvangavanga n'ibintu byose, tantu uri muri we ubundi uri muri biriya, wagiye muri ibi wagarutse muri ibi, ngo umuvangavange n'umuco n'umwijima, kuko we ni umuco wuzuye, kandi abari muri we nabo bagomba kuba umuco kugira ngo bamurikire abari mu mwijima. Uko niko ubutumwa bwiza butubwira. Topic rero turi buganire uno munsi irasa nk'ikompleta iyo topic twavuze yuko Yesu atavangwa cyangwa se atavangirwa. Topic tugiye kuvuga kuri uno munsi wa none turayita kudasenga ibigirwamana, kudasenga ibishushanyo. Iyo bavuga ibishushanyo, abantu b'abanyedini cyangwa se abanyamubiri, ibishushanyo bahita babona bimwe bimanitswe mu mazu bya Bikira Mariya, bya Yesu, n'ibindi bishushanyo by'abahindi, by'abashinwa, Buddha, bya Krishna, ibintu nyine abantu baba barabaje bakabipfukamira bakabisenga. Ibyo nibyo abantu benshi bishyiramo ko ari byo bishushanyo. Oya, ibigirwamana ni ikintu cyose gishobora kuramplasa Imana rurema mu mutima w'umuntu, cyangwa se icyo kintu cyangwa se uwo muntu cyangwa icyo gikorwa ukagishyiraho umutima cyane kuruta gushyira umutima cyane ku Mana rurema. Icyo kiba kibaye ikigirwamana. Dufite ibyanditswe byinshi rero turi bukoreshe, ariko ndakoresha bike kuko bitari budukundire peut-être kubikora icyarimwe ngo tubirangize. Turakora amavolime atandukanye. Iyi nimba volume ya mbere tutangiye, nidukundira turaba tumaze kuyivugaho byinshi bihishura ibigirwamana, hanyuma nibidukundira twongere tuzabakorera indi volume ya kabiri ikomeza guhishura ibigirwamana. Ijambo ibigirwamana ni ikintu cyose kimura Imana mu mutima w'umuntu. Ni ikintu cyose umwana w'umuntu yashyizeho umutima cyane akibagirwa Imana rurema, kiba kibaye ikigirwamana. Mu byanditswe, icyaha cyakunze kubabaza Imana kikarakaza Imana. Nimusoma igitabo cy'Ancien Testament, isezerano rya kera, hagati Imana iri mu Bisirayeli, iri hagati muri bo, nta kindi cyaha Imana yakondanaga ubwoko bw'Abisirayeli uretse gusenga ibigirwamana. Izindi ngeso zose Imana ntigiraga iziha agaciro cyane, ariko hari ibintu bibiri byababaje Imana cyane muri Ancien Testament. Imana Data, ikintu cyababaje Imana ni ukuntu imitima y'Abisirayeli yarekuraga amategeko ikava ku mategeko y'Imana, bakica isezerano basezeranye nayo ku musozi Horebu, bagahita bajya kuramya gusenga imana z'abanyamahanga. Barangiza bakibagirwa Imana rurema yabakuye muri Egiputa, bakongeraho none no gukora za ngeso z'abanyamahanga za gipagani. Nicyo cyaha gikomeye muri Ancien Testament cyagiye kibabaza Uwiteka, gusenga ibigirwamana. Imana igiye kubaha amategeko Abisirayeli. Tubibona mu gitabo cyo Kuva igice cya 20 duhere ku murongo wa mbere. Ni naho tugiye guhera ikintu cyitwa gusenga ibigirwamana. Imana ivuga aya magambo yose iti: Ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, ibaje kubibutsaho yabavanye kugira ngo bahibuke batayibagirwa.
kandi mu nzu y'uburetwa, numva ko bari abaretwa, ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka, ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, nkora abana gukiranirwa kwa ba se, nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuruza babo b'ibihe igihumbi. 7. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubabarira nk'utacumuye. Ngiri itegeko ribanza mu mategeko 10: kudasenga izindi mana, kudasenga ibigirwamana. Tugiye rero kwinjira mu kuntu tureba ukuntu ibigirwamana ari byinshi kandi imana ari nyinshi. Umuntu yacunguwe kugira ngo, cyangwa se twacunguwe kugira ngo mu buryo bw'umwuka, mu ntekerezo zacu, mu byiyumviro byacu, hatagira ikindi kintu icyo ari cyo cyose gifata ikibanza mu mitima yacu, mu ntekerezo zacu, uretse Imana rurema yonyine, kandi nayo tuyiheshejwe no kwizera umwana wayo Yesu Kristo. Niyo igomba kuba premiere, niyo igomba kuba iya mbere, niyo ugomba guhanga amaso, niyo ugomba kubwira ibibazo byawe, niyo ugomba gutakira, niyo ugomba kuganyira, niyo ugomba kwizera. Nicyo cyubahiro cy'Imana. Icyubahiro cy'Imana ni uko umwana w'umuntu, Imana mu mutima we, mu bugingo bwe, Kristo aba uwa mbere. Iyo haje ibimubanziriza, hakaba hari ibindi ushyizeho umutima, byaba ibintu, byaba abantu, byaba amafaranga, icyo ari cyo cyose kiza kigafata place ya mbere mu bugingo bwawe, mu mutima wawe, mu ntekerezo zawe, ukagitindaho, ukagishyiraho umutima ugifitiye umururumba cyane igihe kirekire, kiba cyamaze gusimbura agaciro ka Kristo mu bugingo bwawe. Deje bamaze kuramya ikigirwamana mu buryo bw'umwuka. Imana rero bahaye itegeko, irababwiye iti ntihakagire izindi mana umbangikanya nazo, ntihakagire izindi mana uramya. Iryo ni ryo tegeko bahawe ku musozi Horebu. Ni nacyo cyaha gikomeye cyagiye kigusha Abisirayeli kikabazanira ibyago n'amakuba. Ni ukwimura Uwiteka Imana yabo yabakuye muri Egiputa mu buretwa, bakimika izindi mana mu mitima yabo. Aya magambo arongera agashimangirwa n'igitabo cya Mariko. Tujya tuhavuga, ariko reka twongere tuhasome, kuko ibyanditswe iteka bihora ari bishyashya. Muri Mariko igice cya 12 umurongo wa 28, hano naho hari amagambo akomeye yuzuriza rino tegeko. Ibi tuvuga ni iby'umwuka, utumva inyuguti, ahubwo ubyumve mu buryo bw'umwuka. Abarokore dufite ingeso yo kujya mu materaniro tukabyina amakorasi, tukaririmba duti Yesu ni uwa mbere, Yesu ni uwa mbere, ni uwa mbere. Ntabwo ari uwa mbere, ntitukabeshyane, hari ibindi twagize ibya mbere. Biriya ni emotion na sentiment, ni spectacle tuba turimo z'amakorasi kugira ngo dukore siporo yo kubira ibyuya no kwinezeza mu muziki. Ariko Yesu si uwa mbere. Nimba Yesu ari uwa mbere koko muri wowe, roho yakotemwe, urabizi neza ko ari uwa mbere cyangwa se ko atari uwa mbere. Ariko nimba ari uwa mbere, icyubahiro kibi cy'Imana. Ariko nimba atari uwa mbere, ukaba ufite ibindi washyizeho umutima kumurutisha, uce bugufi, ubyihane. Mariko 12:28. Itegeko rirusha ayandi gukomera. Nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka, amenya yuko abashubije neza, aramwegera aramubaza ati, mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe? Yesu aramusubiza ati, iry'imbere ni iri ngo, umva Isirayeli, babwiwe amategeko kuko bari mu mategeko.
Eh, bari mu mategeko, aracyabatwaza, aracyababwira amategeko, kuko ntarapfa ngo abambwe azuke. Noneho kubaho kw'Imana kwimukire mu mitima y'abantu. Baracyari mu mategeko rero. Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine, nuko rero ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose. Ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose. C'est-à-dire, nimba hari ibindi ushobora gukunda, ukabikundisha umutima wawe wose, kubirutisha Uwiteka Imana yawe, biba byamaze kuba ibigirwamana. N'ubugingo bwawe bwose, ubuzima bwawe bwose bucengerwemo no gukunda Uwiteka Imana yawe. Baracyari mu mategeko nkuko nabibabwiye. N'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, urumva, n'imbaraga, inguvu zose zibaho. Priorite, ikiza mbere mu gukundwa ni Imana. Niko itegeko rivuze. Ukundisha Imana umutima wawe wose, n'imbaraga, n'ubugingo, n'ubwenge. Kuvuga ngo nimba hari ibindi ukunda, apart, akote y'ibi ngibi Kristo ahamije hano muri Mariko, ubusenga ibigirwamana. Irya kabiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, nta rindi tegeko rirushaho gukomera. Turi mu gusenga ibigirwamana. None tugarutse gatoya tukisuzuma twebwe ab'iki gihe, twahamya neza yuko imitima yacu ikunze Kristo n'imbaraga zacu zose, n'ubwenge, n'ubugingo. Reka mbabwire yuko abakristo tujye twemera ko turi indyarya, turaryaryana, ariko Imana ntabwo bajya bayiryarya. Abantu dufite ibindi dukunda byatubereye ibigirwamana. Ibi ni bimwe bituma habaho inzitizi zituma wifuza kubona ukuboko kw'Imana mu by'umwuka, mu by'ubuzima bw'imibereho yawe ya buri munsi, ngo wumve presence yo kubaho kw'Imana, ubone ukuboko kw'Imana muri Kristo Yesu. Bikakugora, cyangwa se nanjye bikangora. Kubera iki? Kuko hari ibindi nakundishije umutima wanjye, hari ibindi nakundishije ubwenge bwanjye, hari ibindi nakundishije ubugingo bwanjye, shizeho umutima. Icyambere, nimba hari ikintu kiboshye isi kikaba cyaratubereye ikigirwamana abantu bose bari ku isi, ni icyanditswe kiri muri Yohana wa mbere 2:15. Bene data, ntimugakunde isi n'ibiri mu isi. Ntimugakunde isi. Iyo tuvuga isi ntituvuga ubu butaka, ntituvuga ikirere, turavuga uno mubumbe n'ibiwurimo byose bibengerana, biteye irari, bitera kwifuza no kumva dushaka kuyiramamo kugira ngo tuyinezererwemo mu buryo bw'umubiri, tutariberamo kugira ngo tunezeze umwami wacu mu buryo bw'umwuka. Yohana akongera akavuga ati, n'ibiri mu isi, ibiyuzuye, ibiyirimo, ibyo turebesha amaso y'umubiri, amazu meza, amafaranga, ubwiza bw'umubiri bubengerana, imyenda myiza, inkweto nziza, amamodoka meza, ibigezweho, ibi biryohera binezeza kamere muntu, n'ibiri mu isi. Nimba uri umukristo uvuga ngo wakiriye Yesu, ariko umutima wawe ugahora ufite uwo mururumba w'ibyo bintu by'isi n'ibiri mu isi, wavuga gute yuko ukunda Imana? Paulo niwe uvuga neza ngo, bene data, nimba twarapfanye na Kristo tukazuranwa na Kristo, twe guhoza umutima wacu ku biri mu isi, ahubwo duhoza umutima wacu ku biri mu ijuru, iyo Kristo ari yicaye iburyo bwa Data. Kuko isi irashirana n'irari ryayo, irashirana n'ibyifuzo byayo. Ntitugakunda isi n'ibiri mu isi. Rero iyo umuntu afite umutima wo mururumba
w'isi n'ibiri mu isi, cyane cyane yuko umuntu aba ari muri competition zo gushaka kwemeza abandi ko nawe agezweho, afite ubutunzi, afite amafaranga, afite buri kintu cyose yigejeje, kuko isi ya none abantu bakubahira ku bwenge bw'amashuri, diplome, PhD, ya ubumenyi bw'isi uba warize cyane ukaminuza, bikaguhesha ubutunzi, bikaguhesha akazi keza, bikaguhesha icyubahiro, bikaguhesha amafaranga, bikaguhesha kuba icyo uri cyo uno munsi wa none, ukomeye mu butegetsi, ukomeye mu bucuruzi, ukomeye muri ekonomi, ukomeye mu banyamahanga, bikaguhesha icyo cyubahiro. Ariko ku Mana ntabwo uba ukomeye, uba uri ubusabusa. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo byakumarira iki gutunga ibiri mu isi byose, ngo ugatakaza ubugingo bwawe bukajya muri Gehinomu, byakumarira iki? Yesu ajya kuvuga ku by'isi n'irari ryuzuye mu bantu, yavuze ati byakumarira iki kunguka gutunga ibiri mu isi byose, ariko amaherezo bwa bugingo bukajya muri Gehinomu, byakumarira iki? Rero iyo umuntu ari muri iyo periode yuko yumva yuzuye irari ry'umubiri n'ivy'isi, gukunda Imana ntabwo kuba kuri muri we, nkuko Yohana bivuga, kuko kiri mu isi cyose ari ibyifuzo by'umubiri n'ubwibone bwa buno bugingo bitanduruka kuri data, kuko kandi isi iri gushira na nyirari ryayo, biba ari ibigirwamana, kuko biba byamaze gusimbura urukundo ubu bikunze n'iraro bifitiye, biba byamaze gusimbura kubaho kwa Kristo mu bugingo bwawe. Deja aho uba ufite shaka imbere y'Imana, uba ufite shaka imbere ya Kristo, kuko yabaye uwa nyuma, hari ibindi byamubanjirije imbere. Niyo mpamvu rero mu gihe cy'ibyago n'amakuba uzaterwa, maze bya bintu washizeho umutima cyane wiringiye, isengesho ryawe no gutaka kwawe bise nkaho bitumvirwa, kuko Kristo abanza arebe ko ibyo wizeye bishobora kugutabara ku munsi w'ibyago n'amakuba. Niko bimera. Icyo Imana ikora ni uguhinyuza umwana w'umuntu ibyo yiyumvira. Iyo wiringiye amafaranga, ibyago biragutera, indwara zikagutera, kugambanirwa bikaza, gufungwa bikaza, kugira ngo Imana irebe ko amafaranga wizeye ni abantu wiringiye, n'ibintu wiringiye bizagutabara ku munsi w'ibyago n'amakuba. Ariko umuntu wagize Imana ya mbere, Kristo akakubera uwa mbere, akakubera ubwugamo n'ubuhungiro muri situation yose, akaba ari uhanze amaso, akaba ari uba prioritaire, akaba ari wo umukundisha umutima wose n'ubwenge n'imbaraga, ndakubwiye ngo urindirwa muri we, kandi nta kintu na kimwe cyaguhungabanya uko cyaba kimeze kose. Nguko uko abantu baguka mu kwizera, nuko bimuye ibigirwamana bakimika Kristo muri bo. Rero hari ibintu ushobora kugira ibigirwamana. Imiziki ushobora kuyigira ikigirwamana, kuko kamere yawe ikunda imiziki y'isi. Wakumva konsere za Baraki Dube zaje ukaba wahubutse, izaba Beyonce ukahubuka, izaba zimwe za muri za bari Bongo Flavia z'Abatanzania, z'Abanyakenya, z'Abarasta, z'aba hip hop, sinzi, ukumva urabifiringa cyane, birakuryohera. Ujye umenya ko nta Kristo aragira ikibanza muri wowe. Umuntu wese uryoherwa n'umuziki w'isi n'iby'isi, akabikundisha umutima we wose, akumva niyo feeling ye, Kristo abatarafata ikibanza. Icyo ni icyambere, kigirwamana. Kigirwamana cya kabiri, iyo wumva muri wowe football, umupira w'amaguru, izi champion, ligue champion tubona mu mateleviziyo, ushobora kuzigirira umwanya uhagije wo kuzireba ukarara udasinziriye, ukumva urazifiringa, ukumva urazifanatiza, ukumva zirakuryohera, za Chelsea, za Barcelona, za Manchester United, ukabuza amateka yazo, ibijyananye na FIFA byose, kandi ukabifatira umwanya kabisa. Uzajya umenya ko Kristo ntaraba Imana muri wowe, haracyari ibigirwamana bimwitambitse imbere. Iyo ubona itabi cyangwa se inzoga bikuganza bikakubuza amahoro, ukumva utarara udasinze, ukumva utarara utabonye amatabi ngunywe, ukumva umutima wawe umeze nk'ufite icyaka, urarurumba, muri wowe urarurumba, utabifite wabuza amahoro, nta mahoro ufite, ntusinzira, kuko utabonye itabi, kuko utabonye inzoga ngo urarunywa. Ujye umenya ngo Kristo ntabwo araba umukiza wawe.
ntabwo arafata ikibanza. Hari ibigirwamana wahaye ubugingo bwawe n'ubwenge n'imbaraga zawe zose. N'ubu uri muri politiki, reka tuvuge ku bya politiki. Hari abantu bamwe batuhamagara bakatubwira bati ngo no, ngo yanga urumva ngo ibintu bya politiki tubireke. Oya, ntabwo tuzabireka, ntibishoboka, tuzabivugaho. Kuko ni muri mu ishyaka rya politiki, sinzi ryari ryo, ariko urikundisha umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Niho umutima uri. Mu binyoma barimo, mu mipangu barimo, mu bugambanyi barimo, mu buryarya barimo, niho umutima wawe uri. Ndashaka kukubwira ngo igumira aho ngaho, ko nta Kristo ufite. Nta Kristo uradomina, nta Kristo ufite mu bugingo bwawe. Ntawe. Ntabwo Kristo abangikanywa n'ibyo. Cyo ndakubwiza ukuri. Ibyo byakubereye ikigirwamana. Bigumemo rwose, nta ukubujije n'uburenganzira bwawe. Buri Imana aduha uburenganzira bw'amahitamo yacu. Ariko condition n'amategeko by'ishyaka rya politiki urabyumvira kandi urabyubahiriza. Nabashoboje ibyo bagutegeka n'ibyo ukora kubw'inyungu zabo, nawe batakwibagiwe kukuvunguriraho. Ariko amategeko ya Kristo ntayo witayeho. Bagiye muri meeting, bagiye muri manifestation, bagiye kwiyamamaza, ubajya inyuma ndetse ukagira umuhate mwinshi wo kubitegura, ndetse ukabitangamo n'amafaranga yawe n'umwete mwinshi kubera igipindi cyinshi. Ndakubwiye ngo nta Kristo ufite, kuko bikuremamo umwuka wo kwanga abatari kumwe nawe muri iryo shyaka rya politiki. Amashyaka abiri aba ameze nk'abamukeba. Bamwe barwanya abandi, bamwe bapinga ibitekerezo by'abandi. Nawe uri mu ba opposant barwanya abandi. Kubibamo n'uburenganzira bwawe, ariko ntuzibeshye ngo ufite Kristo muri wowe. Kuko ikondisiyo iravuga ngo ukundishe Kristo umutima wose, ukundishe Imana umutima wose n'ubwenge n'ubugingo n'imbaraga. Ariko ufite gukunda ishyaka rya politike n'imbaraga zawe n'ubugingo bwawe n'ubwenge bwawe bwose. Ngo rero Kristo nta mwanya afite, ni ikigirwamana. Tugaruke ku butegetsi bw'iyi si n'abamizisiya n'abafutubalere nabo. Ufite umutegetsi ukunda, kuko ubutegetsi bw'iki gihe nibwo bufite za media, nibwo bufite amateleviziyo, nibwo bufite amaradiyo. Ukunda perezida w'igihugu naka akuri mu maraso, ministre se, ambasaderi se, diplomate fulani se, musicien naka, curanzi naka, umuhanzi naka, umusitari naka muri football. Uramufiringa mu mutima wawe, ukamwiyumvamo, ukumva rwose kutamubona bikubujije amahoro. N'uwamusebya wamwica, ndetse hagize abamuvuga nabi, kamere muri wowe irabyuka, ukumva muri wowe umujinya uraje, habyutsemo ikintu utazi cy'uburakari kirabyutse. Kuko bakuvugiye ukunda, bakuvugiye perezida wawe nabi, baramukrititse, bakuvugiye ministre wawe nabi, bakuvugiye umuhanzi ukunda cyane, bakuvugiye umukinnyi w'umupira ukunda cyane, bakuvugiye ishyaka rya politike, bararisebeje abandi, birakurakaje. Bikurakaje kubera iki? Nuko ari bigirwamana biri mu bugingo bwawe. Ubakundisha umutima wose n'ubwenge n'imbaraga n'ubugingo bwawe bwose. Kristo nta kibanza afite. Ibyo nibyo bigirwamana rero, kandi ibyo byose birashirana n'ibyifuzo n'irari ryabyo. Ariko Kristo atutswe, avuzwe nabi, asuzuguritse, imbara abakristo bafatiwe mu bindi bihugu bagatwikwa n'abayisilamu bakabica bakabagirira nabi, ntacyo bikubwiye. Umva ntacyo bikubwiye. Ariko nibavuga ku muperezida w'igihugu, bakavuga ku ishyaka rya politiki urimo, bakavuga ku mukinnyi w'umupira ukunda, bakavuga ku bindi,
kamere yawe irabyuka. Nk'iki kigirwamana rero, ikigirwamana kibyura kamere, ariko ni muri Kristo Yesu ibyo byose aba yarabiteye umugongo. Ngibi rero ibintu bituma abantu badashobora kubona presence ya Kristo muri bo. Niba abantu nitumenye inzitizi zituma tutabona ubwiza bw'Imana mu bugingo bwacu kandi dufite inyota n'inzara byo gukiranuka, nuko Kristo tumubangikanya n'ibigirwamana. Ntago tumugira uwa mbere, ntago tubimbataye. Pawulo aravuga ati ibyari inyungu, ibyari indamu, ibyari bifitiye umumaro byose yarafite. Hari ibyari bimufitiye umumaro akiri umufarisayo, idini ryari rimufitiye umumaro, ryamuhaga ibihembo, yarwaniraga ishyaka idini ry'abafarisayo, yicaga abakristo kubw'inyungu yabonaga mu idini ry'abafarisayo. Yari umunyacyubahiro, yari afite amafaranga, yari afite ibintu byinshi. Pawulo intumwa ba Petero bari bafite uburobyi, bari abantu bacuruzaga, bashakaga amafaranga. Ba Matayo bari abatoza kori, bakubitaga ibigavu. Ba Zakayo baribaga mu misoro, ariko bose baravuga bati ibyari inyungu zabo barabiretse, bahisemo kubitakaza, barabihomba kugira ngo bunguke ibirushaho kuba byiza, bunguke ibifite umumaro, bunguke ikibiruta. Ibyari indamu yanjye nabibonye nk'amase, byahindutse igihombo kugira ngo nunguke ubundi butunzi bwo mu mwuka butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo. Ngaba abantu rero bakundishije Imana imitima yabo yose n'ubwenge n'imbaraga n'ubugingo, hari ibyo bemeye gutakaza kubw'uwo mwami Yesu Kristo. Nawe ntiyabakoze isoni mu minsi yo kubaho kwabo. Abantu b'iki gihe rero dufite ibigirwamana, turagendana ibigirwamana, tukabeshya ngo dukunda Imana. Murekane n'ibigirwamana bene data. Ibyo nibyo bituma amasengesho y'abantu adasubizwa, ibyago n'amakuba nabyo bikaba bidutegereje imbere, ngo noneho Imana irebe yuko ibyo twiringiye n'ibyo twizeye bizadutabara ku munsi w'ibyago n'amakuba. Imbere niho habi kuruta aho uvuye. Ibiro biradindiza abantu kutabona agakiza gashyitse ngo umwuka w'Imana akorane nabo. Nidusoma no mu cyanditswe kiri mu Baheburayo igice cya 12, duhere ku gice cya 6 dayeri, hanyuma turaza kugera mu cya 12 umurongo wa mbere. Nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo. Ababo bari no mu bya Kristo, abiki gihe rero ntago turinjira no mu bya Kristo, turi mu by'amadini, turi mu by'abantu bihangira, turi mu bihangano bifabrication, turi mu mishinga, turi inyuma y'abantu. Ntago turi inyuma ya Kristo, turi inyuma y'abanyamadini, turi inyuma y'abanyapolitike, turi inyuma y'abajura, turi inyuma y'abambuzi, turi inyuma y'abicanyi, turi inyuma yabo. Ntago turatumbira Kristo ngo tumujye inyuma, tubere umwami n'umukiza, umwuka w'utuyobore. Tukigira imbere ngo tugere aho dutunganyirizwa rwose, twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri, ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana, cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'iby'urubanza rw'iteka. Icyakora Imana nibikunda twigira imbere. Uyu mwanditsi avuze ngo twigira imbere. Hari abantu batigira imbere, bahora hahandi. Niwe witera kuguma hahandi kuko ufite ibigirwamana, ibintu ushizeho umutima, ibintu. Kristo ntabwo abangikanwa bene data. Ariko dusimbutse tukajya mu gitabo cy'Abaheburayo noneho 12 umurongo wa 2. Umva uko Pawulo ahugura. Bavuga ko ari Pawulo yaba yaranditse igitabo cy'Abaheburayo, ntibaramenya neza abashakashatsi, ariko reka dufate ko ari Pawulo cyangwa se n'izindi ntumwa. Uyu mugabo aragira ati nuko natwe ubwo tugoswe 12 umurongo wa mbere, nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo, twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba,
urumva ko atari Imana ikikwiyambura, siza kukikuraho, ni wowe ugomba kukiyambura nimba uri muri Kristo koko ukagihunga, ukagihungwa uko kigukurura ukagihunga ukakima umwanya, ni ukwiyambura icyaha gikunze kutwizingiraho vuba. Dusiganirwa aho dutegekwa twihanganye. hari aho bari nabivuga gute, hari aho baganaga, hari aho bari batumbiriye, hari aho bajyaga, kandi bagomba kuhajya basiganwa. Dutumbira Yesu wenyine kuko ari we banze ryo kwizera, kandi ari we ugusohoza rwose. Wihanganye umusaraba kubw'ibyishimo byamushizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Rero uyu mugabo arahugura abwira bene data ati dutumbire Yesu wenyine. None tugaruke uno munsi, ni ibintu bingana icyo utumbiriye. Ndamya neza ko abantu dufite ibintu byinshi dutumbiriye. Abantu bafite ibintu byinshi batumbiriye, nawe ufite ibyo utumbiriye. Banza ushyire ubwenge ku gihe, urasanga Kristo afite ibigirwamana byamukeba mu mutima wawe. Ufite ibintu utumbiriye washyize imbere cyane, bitumye Kristo adashobora gukorera mu bugingo bwawe. Ibyo tuvuga: umururumba w'amafaranga, ubusinzi, ubwanzi, amashyari, politike, gukunda abagore, gukunda abagabo, irari ry'iby'isi, urabitumbira, ubishakana umwete, mu manyanga, mu mayeri, mu binyoma, mu bugambanyi, mu kumena amaraso y'abandi, mu bwicanyi, kugira ngo ukunde wirundanyirizeho ubutunzi bw'isi. Urabitumbira, Kristo mushyira ku ruhande. Ngibyo bigirwamana bituma abantu badashobora kubona imikorere ya Kristo y'umwuka wera mu bugingo bwabo. Bikazabafata rero igihe kinini kugira ngo babanze baruhe, bananirwe, bagwe mu kaga, bagwe muri esheke, bagwe mu ngorane. Hari abagabo tubona muri Bibiliya batumbereye Imana. Byanditswe bitubwira yuko Dawidi n'ingabo ziwe ngo baraterwa mu mujyi witwa Sikulagi, baterwa n'ababisha babo, babanyaga abagore n'utuntu twose bari bafite. Ngo bagarutse bavuye ku rugamba basanga banyazwe. Bibiliya iravuga ngo Dawidi ngo yerekeza amaso ye ku Uwiteka, yerekeza amaso ye kuri Kristo, ku Mana. Ngo abantu bendaga gusa n'abamutera amabuye, bendaga kumwica kuko yari yakomanze nabo urugamba, kuko inyuma ntiyasize abarinda imiryango yabo, ingabo zose zijyana ku rugerero. Ariko ngo aho yatumbiriye Uwiteka, Uwiteka ntiyamukoze isoni, aramubwira ati gaba igitero, uragaruza ibintu byose ndi kumwe nawe. Bene data, ntitukarebe cyane imibereho y'ubu buzima bwo mu buryo bw'umubiri. Iyi niyo iduhangayikishije, niyo ituraza ku ijoro tugahora duhahamutse, kuko utizera ko iyakuremye ikaguha kubaho ukaba ukuze ugeze muri iyo myaka urimo, ari nayo ibasha kukumenyera ibigutunga. Ahubwo ikibazo ni umutima wo kunyurwa, kugira ngo urusheho kuyiramya no kuyisenga no kuyigira iya mbere mu bugingo bwawe. Rero iby'umwuka bihabwa abamugize uwa mbere Kristo, nibo aha iby'umwuka. Abanyamubiri bagwa mu mutego w'ibyo bararikiye. Ngiri itorero rero rya mbere, impamvu mubona imbaraga zakoranye n'itorero rya mbere ry'abizera mu gihe cy'intumwa za Yesu Kristo, niwe bari batumbiriye wenyine, ntibigeze bivangavanga. Ntabwo wabona abizera bo mu itorero rya mbere bivanga muri politike y'Abaroma, ntibabona bivanga mu bunyedini bw'Abafarisayo. Ryari itsinda ry'abantu batandukanye n'abandi bose bari ku isi. Bari abantu bibonaga nk'abanyamahanga mu bapagani, bibonaga nk'abanyamahanga mu bihugu babaga barimo. Bakomeje umurage n'umuco n'amategeko y'umwami wabo Yesu Kristo. Icyo bari bategereje ni uko Kristo yagombaga gukorera muri bo kugira ngo yiheshe icyubahiro
muri abo banyamahanga batizeraga b'abapagani babona imana y'abakristo aho itandukaniye n'ibigirwamana abapagani basengaga. Ariko uno munsi se wakuraho abapasitori bahagaze mu mwanya wo gutumbira Kristo ngo baheshe Imana icyubahiro? Wakuraho abavuga butumwa? Wakurahe ababishop? Wakurahe abapotre? Wabakurahe? Wakuraho iryo torero ngo tubonekemo presence y'Imana, duheshe Imana icyubahiro ku bapagani? Niyo mpamvu amareta y'abapagani ari kudufatira ibyemezo. Uno munsi abakristo n'abitwa abakozi b'Imana bari munsi y'ubuyobozi bw'abapagani, bari munsi y'ubuyobozi bw'amategeko y'abisi. Kuko abantu ntago bameshe kamwe ngo batumbire Kristo wenyine. Abantu dukora ama eglise turi kuri target yo gushaka amafaranga. Dukora ama eglise turi muri target yo gushaka ubukire, gushaka aba sponsor, gushaka aba missionnaire, kubaka bazilika binini, kwigurira amamodoka, kwigurira amazu. Business niyo mpamvu bisuzuguritse iby'aba Kristo biki kinyejana cya nyuma turimo. Reka eglise bazifunge rwose, nta gaciro, nta cyubahiro cy'Imana kibirimo. Ni business mu zindi business. Niyo mpamvu dusuzuguritse. Ibi ndabivuga kugira ngo bene data twikebuke, twisuzume, buri muntu wese ahagarare mu mwanya wo kuvuga ati Kristo nshoboza kuko ndi umunyantege, nkeneye kukugira uwa mbere, nkeneye kutegeka, nkeneye kuganza ubugingo bwanjye, nkuraho ibigirwamana binyitambitse imbere. Kristo azabikuraho. Numusaba ko gukuriraho ibigirwamana azabikuraho. Ikintu cyose cyakwitambika imbere kikakubuza ubugingo, kikakubuza ubusabane bwawe na Kristo, Kristo akigukuriraho. Nanjye ibyo nabibayemo. Igihe nahishurirwaga ubutumwa mu myaka nyinshi itambutse, niryo ryayisengesho ryanjye. Kristo nkuriraho ibigirwamana, ubanze umbere uwa mbere, apana kukuvuga mu magambo, bubu buzima. Kandi niko mbayeho, uwashaka gacimanza akambeshyera, akampimbira, akavuga ibindi byo ashaka kubera amashyari n'ibindi, ariko umutima wanjye Kristo niwe wa mbere. Ibindi biza nyuma, ariko umwami wanjye niwe wa mbere. Bikubera uko rero nawe. Kristo abaho umugisha kuri kino kigwa cy'uno munsi, y'ino somo tubigishije byo gukuraho ibigirwamana byose, ugakundisha Kristo umutima wawe wose n'ubwenge n'imbaraga n'ubugingo. Uko bisanzwe rero dutanga inyigisho, tugaha abantu uburenganzira, icyo tumva ukazatubaza kuri telefone cyangwa se kuri groupe za WhatsApp, cyangwa se ukatwunganira ku cy'umwuka w'Imana yaba yaguhishuriye. Umwami Yesu Kristo abaho umugisha. Inyigisho muzigezweho na Back to the Bible. Ni mwene data Laurent Bahati, kuri telefone guteranya 31 68 40 11 5 49. Dukureho ibigirwamana kugira ngo Kristo abone aho akorera. Umwami Yesu Kristo abaho umugisha. Ndizera ko umwami akomeza kubana namwe no kubashoboza kubyumva no kubaha